Mwiriwe neza, mumeze neza? Nizere ko mumeze neza. Ndagarutse rero ngo twigane isomo ry'Ikinyarwanda nk'uko bisanzwe. Ngira ngo aho duherukanira twari turi kwiga, twize ku bijyanye n'inyajwi, tubona nyine ahubwo twarebaga imikorere y'uko zivugwa, aho zivugirwa, ndetse tuhita no ku mikorere y'akanwa. Ubu rero n'ubundi tugiye kwivugira ku bijyanye n'ingombajwi. Ingombajwi zo ziteye zite? Buriya nazo rero ingombajwi nazo zigira uko zivugwa. Ntabwo ingombajwi zose zivugwa kimwe, nta nubwo aho zivugirwa ari hamwe, kuko zibaye ari aho zivugirwa hamwe ngo yaba ari iki? Yaba ari ijwi rimwe ririmo risohoka, kandi twararebye ko umuntu ari we wenyine ukoresha amajwi yatuye. Ntabwo amajwi ashobora kuba yagera kure cyangwa se akaba yavuga mu buryo butandukanye. Si ihene, si inka, ngira ngo mwumva amajwi yayo, ariko hano umuntu we niwe ukoresha amajwi yatuye. Nazo rero zigira imikorere y'akanwa ndetse n'iminwa. Hari uburyo nyine dukoresha akanwa iyo turimo tuvuga, noneho hari n'icyo bita uburyo dukoresha imvumba z'amajwi, tukagira aho zivugirwa, tukagira n'uko zivugwa, imikorere y'akanwa, imvumba z'amajwi, aho zivugirwa ndetse n'uko zivugwa. Ibyo byo bintu tugiye kongera urute kwibanda, tuvuge ngo hano mu ntuza dusangamo iki, mu ko zivugwa dusangamo iki, aho zivugirwa dusangamo iki, ese imikorere y'imvumba z'amajwi ho dusangamo izihe, ndetse no n'imikorere y'akanwa dusangamo izihe? Ndabashimira rero kuba tugiye kubana muri iri somo ry'Ikinyarwanda ku bijyanye no kwiga ku bijyanye n'uko ingombajwi zivugwa, aho zivugirwa n'ibindi. Ibyo rero bikajyana no kuba mukunda ibi navuga nk'ikiganiro cyangwa se isomo, ko ni isomo n'ubundi turiganiriramo. Nabibutsa gukora subscribe utarabikora, agakora like, agasharinga cyangwa se kohereza mu rurimi rw'Ikinyarwanda, gusharinga n'indimi z'amahanga, ndetse agakomeza kuryoherwa n'amasomo anyuzwa kuri uyu muyoboro wacu Menya Vuba Ikinyarwanda TV. Reka twikomereze. Tugiye guhera ku mikorere y'iki? Y'akanwa. Ubundi iyo dukurikije imikorere y'akanwa, ingombajwi zigabanyijemo ibice bibiri: dusangamo inyamazuru, tugasangamo n'iki? N'inyakanwa. Ubundi inyamazuru iyo zivugwa, umwuka uva mu bihaha uca hehe? Uca mu kanwa no mu mazuru. Umwuka uturuka mu bihaha, urabizi ibihaha nibyo bituma duhumeka. Umwuka uva muri ibyo bihaha rero ukagira ute? Ugaca ukaza ukajya mu kanwa, ugaca no mu mazuru. Umwuka uca mu kanwa, ugaca no mu mazuru. Izo ngombajwi rero ni ma, ni na, ni na nya. Urebye nuko zivugwa, uramutse ufashe izuru ukavuga ma, ntabwo yumvikana. Niyo bavuga na, ntabwo yakumvikana, ndetse na nya byagorana. Ubwo aho ngaho twavuga turi kuvuga kuki? Aho ngaho twari turi kuvuga kuki? Ku nyamazuru. Izi ni inyamazuru. Noneho tujye kuki? Gusa ku nyamazuru ho hari n'izindi nyamazuru ziboneka ariko mu bihekane gusa. Tubona nka nga, tukabona nka nka, tukabona na nywa, tukabona na nywa na mwa. Ibyo byose ni ibihekane bigize ute? Bivugwa, ni ibihekane bivugwa hehe? Biciye mu mazuru. Noneho inyakanwa rero, ingombajwi z'inyakanwa rero, iyo zivuga umwuka uva mu bihaha uca mu kanwa gusa. Ahandi mu nyamazuru umwuka wavaga mu bihaha urimo werekeza mu kanwa no mu mazuru, ariko hano umwuka wo mu kanwa, umwuka uri kuva mu bihaha uca mu kanwa gusa. Aho no dusanga, iyo turebye dusanga izo ngombajwi, dusanga harimo pa, tugasangamo ba, tugasangamo. Ta, tugasangamo ba ijya kumera nka ba, tugasangamo da, tugasangamo ga, tugasangamo fa, va, sa, za, sha, ja, ha ndetse na ra. Twari turi kuki? Twari turi kureba uko imikorere y'iki? Imikorere y'akanwa. Imikorere y'akanwa nayo tuyivuyeho, tugiye kwirebera imikorere y'imvumba z'amajwi. Ubundi imikorere y'imvumba z'amajwi navuga ko ari imirangururire y'amajwi, ariko hano turi kwibanda ku ngombajwi. Rero iyo tugeze ku mirangururire, imikorere y'imvumba z'amajwi, imirangururire y'imvumba z'amajwi, uburyo imvumba z'amajwi zitanga ingombajwi, ariryo rya jwi nyine. Ubundi ijwi ni iki? Ijwi ni urusaku ruturuka ku bintu bikomanyeho. Nicyo gisobanuro cy'ijwi icyo ari cyo cyose. Utaza kumbwira ngo se niba avuze ngo pa, ubu ni iki gikomanyeho? Uvuga ngo ni umunwa wo hasi no hejuru bigize ute? Bitanze icyo kintu. Niba uvuze ngo ra, ngo ni ururimi ruri gukora mu ntuza, mu nkanka, bikabyara iki? Bikabyara iyo ra. Tukavuga sa, ni ururimi ruri gusatira rujya gukora mu shinya y'imbere, bigatanga iyo sa. Ubwo urumva ko ijwi ni urusaku rukomoka ku bintu byute bikomanyeho. Ubwo rero turi kwirebera kuki? Ku mirangururire. Ese imirangururire, imikorere y'imvumba z'amajwi niho turi. Tukabona ko ari imirangururire y'imvumba z'amajwi, uburyo imvumba z'amajwi ubwazo zitanga ijwi, ijwi ryitwa ingombajwi. Noneho n'ahangaha rero ingombajwi zihita zigabanywamo ibyiciro bingahe? Bibiri. Icyiciro cya mbere rero dusangamo inkatuzi cyangwa se indangira, uburyo inyajwi tuyivuga. Iyo uvuze gukatura, ni ugukubita pa rikavayo, icyo niyo cyitwa inkatuzi. Tugasangamo n'icyo twita indagi, ingombajwi z'indagi. Inkatuzi rero iyo zivugwa, umwuka uca mu ngoto, ya ngoto naberetse, ukanyeganyeza imvumba z'amajwi ku buryo imyirangururire yazo yumvikana. Umwuka uca mu ngoto aha, ukanyeganyeza ya mvumba z'amajwi gutya ahangaha, noneho umwuka ukagira ute? Ukaza wumvikana ako kanya, ijwi rikaza riza ryumvikana. Ni nayo mpamvu rero bazita inkubyi cyangwa se indangira. Kubera iki? Ziraza wa mwuka ugaca ukikubamo mu ngoto, ndetse bigahita bitanga ijwi ryute? Ryumvikana. Ni izihe rero? Dusangamo ba, ba. Urumva ko hari aho ijwi riri kumva ahantu riri gushaka kunyura: ba, ma. Tugasangamo za, tugasangamo ja, tugasangamo ra, tugasangamo va. Urumva ko kari gushaka kuza gakubita kari kwatura, niyo mpamvu bita inkatuzi. Tugasangamo nya, tugasangamo ga, tugasangamo da. Ahubwo urumva ukuntu riri kuvuga, hari aho turi gushaka gufata umwuka tukawukura mu ngoto tukawuzana imbere. Ni niyo mpamvu zitwa iki? Inkatuzi cyangwa se indangira. Tugasangamo ga. Nuko urumva ukuntu ziri kuvugwa. Noneho rero mu ndagi rero, mu ndagi, indagi ikora ite rero? Ubundi indagi rero yo, iyo zivugwa, umwuka ntuhita neza mu ngoto, bityo ntunyeganyeza cyane imvumba z'amajwi. Ya mbere yari uburyo umwuka uca mu ngoto ukazicamo wihuta cyane, ugacamo ukazinyeganyeza cyane, maze ugahita bitanga ijwi ryumvikana ako kanya. Nizo tuvuyeho. Noneho hano umwuka ntabwo uhita neza mu ngoto neza, winyuramo buhoro nk'umunebwe, noneho ku buryo imirangurure yazo itumvikana neza. Izo nyajwi ni izihe? Dusangamo pa, tugasangamo ta, tugasangamo sa, ntabwo bidusaba ibintu, tugasangamo sha. Sha ntabwo ari nka nca. Sha hagamo ka, ni ukuvuga ngo ziri kuvuga nk'aho ari ubunebwe. Ntabwo ari nka za zindi twabonye hejuru, aho tuvuga ngo za, ngo tubone ma, ngo tubone nya. Aha ngaha urumva ko turi kuvugana ubunebwe. Fa, ha, urumva ko izo ntabwo ziri kugira ute, ntabwo ziri kurangira cyane. Tugera no uko zigira ute, uko zivugwa. Tubonye imikorere y'iminwa. Tuvuye ku mikorere y'iminwa, tubona imikorere y'imvumba z'amajwi, tugeze uko zivugwa. Dukurikije rero uko zivugwa, hari amoko atatu y'ingombajwi, ariyo impatu, inturike, inkubyi, inkomeza cyangwa se intakomwa. Ni amoko angahe? Atatu. Ushobora kuyita impatu cyangwa inturike, ubwo ni ubwa mbere. Impatu cyangwa inturike ni uburyo bwa mbere. Ubwa kabiri, inkubyi n'inkomeza. Inkubyi tugasangamo n'inkomeza, cyangwa se twayita inkomeza, ugahita intakomwa. Yego, impatu cyangwa inturike, tugasangamo inkubyi, tugasangamo n'inkomeza. Ushobora kuyita inkomeza cyangwa ukayita intakomwa, impatu cyangwa se ukayita impatu cyangwa ukayita inturike. Ubwo ni impatu, inkubyi n'inkomeza. Impatu cyangwa se inturike, izi nyajwi rero iyo zivugwa babanza kuvuga intangamajwi. Babanza kuvuga intangamajwi cyangwa se imyanya nkoreshamvuga, cyangwa se imyanya bakoresha bavuga, maze umwuka ugasohoka ubanje kunigwa ku buryo ijwi risa n'igizwe n'irituritse. Ntabwo bitwa ubwo naho zigira ute? Turi kureba uko zivugwa. Uko zivugwa rero, dusangamo mu mpatu dusangamo ma, tugasangamo na, tugasangamo nya. Ubwo izo ngizo akaba ari inyamazuru. Tugasangamo inyamunwa pa, tugasangamo ta, tugasangamo da, tugasangamo ka. Ubwo izo ni inyakanwa. Tugasangamo ga, tugasangamo na ba. Tujye rero ku inkubyi. Rero inkubyi rero iyo zivugwa begeranya intangamajwi ariko ntibazifunge cyane, noneho bityo wa mwuka ugasohoka utabanje kugira ute, kunigwa, ahubwo umwuka ugasa n'ugira ute, n'uwikuba ku ndangamajwi. Ni nayo mpamvu dusanga ba, fa, va, sa, za ndetse na ja. Tujye kureba aho inkomeza. Tuba dusimbutse inkomeza. Inkomeza rero iyo zivugwa, noneho umwuka usohoka mu ntangamajwi utagize ikiwukoma cyangwa se ikiwubangamira. Inkomeza ni ra. Umva ra uburyo ivugwa: ra, ha, sha, kuko nta kindi kintu kibi bitangira iryo jwi. Tujye rero aho zivugirwa. Aho zivugirwa niho tugeze. Tubonye imikorere y'imvumba z'amajwi, tubona uko zivugwa. Icyo twahereyeho ni igiki? Duhera n'iki? N'imikorere y'akanwa. Ambo dukurikije rero aho zivugirwa cyangwa se imyanya zivugirwamo, dusanga ingombajwi zigabanyijemo ibice bine. Dusanga inyamunwa, inyesongashinya, inyamenyo, inyarusenge n'iki, n'inyamaraka. Dusangamo inyamunwa, inyesongashinya cyangwa se inyamenyo, tuhasangamo inyarusenge ndetse n'iki, n'inyamaraka. Inyamunwa rero. Iyo zivuga, iminwa igira uruhare mu gutanga iki? Ibijyanye n'iryo jwi y'ingombajwi. Ngo iyo zivugwa, iminwa igira uruhare rukomeye mu migirute, mu misohokere yazo, izo ngombajwi nyine. Inyamunwa rero nazo iyo turebye dusanga zigabanyijemo amatsinda abiri. Irya mbere dusanga ari inkomanyaminwa n'inyamwinyo. Iyo turebye inkomanyaminwa rero, dusangamo, ni uburyo bwo gukoresha iminwa yombi birumvikana, dusangamo pa, tugasangamo ba, ko ntabwo bavuga ba udafashe iyi minwa ibiri ngo uyikomanye, tugasangamo ba, tugasangamo na ma. Nazo inyamwinyo zo, iyo zivugwa, umunwa wo hepfo ukoma ku menyo yo haruguru, nk'uko ntabwo ari iminwa yombi ikora hano. Kuki? Ku nyamwinyo dufata umunwa wo hepfo tugakoza amenyo ya ruguru, niho dusanga va. Va, urabona ko uyu munwa ntabwo uri gukoraho hejuru. Tugasangamo na fa, fa, fa ndetse na va. Tugeze kureba ku cyo bita uko zivugwa. Tugeze turi aho zivugirwa. Yego, aho zivugirwa tugeze hambere twarebaga aho zivugirwa, twari tumaze kureba aho zivugirwa, twari tumaze kureba inyamunwa, nsanga ko harimo ibice bibiri, inyamwenyo ndetse n'iki? N'inkomanyaminwa. Tugeze kuki? Ku inyesongashinya cyangwa se inyamenyo. Ubundi inyesongashinya iyo zivugwa, isonga y'ururimi ikora ku menyo y'ishinya byo haruguru. Iyi ngiyi iyo zivugwa, aka gasonga k'ururimi gakora ku ishinya hano ruguru. Bityo rero izo nyajwi, izo ngombajwi tugasanga ari ta, da. Urabona ko iri rurimi, nuvuga da, agasonga k'ururimi karagira ute? Karakora ku menyo ya ruguru. Tugasangamo na, na, tugasangamo sa. Nuramuka uvuze sa, ukumva ko isonga y'ururimi itari gukora ku ishinya y'amenyo ya ruguru, iyo araba atari sa. Niyo mpamvu hano dushobora kuvuga ko nyine iyo umuntu ashobora kuba yaragize nk'ibyago agakuka nk'iryinyo, bya ryinyo rikaba ritarimo, tuvuge n'iryinyo rya ruguru, iyo ari iry'epfo sa yayivuga, ariko ari irya ruguru ntabwo byakunda. Kubera iki? Ni uko rya songa rurimi izajya gushaka gukora ku ishinya ryo hejuru ku menyo, usange nk'uko urahise, iryo jwi ntirirugite, ntibashe gutangwa. Tugasangamo za, tugasangamo na ra. Tugeze rero ku cya gatatu, ariyo bita inyarusenge. Icyo cya gatatu rero, inyarusenge, iyo zivugwa zisohokera mu rusenge rw'akanwa. Inyarusenge rero zigabanyijemo nayo amatsinda agera muri angahe? Muri atatu. Tugira inyarusenge z'imbere, tugasangamo inyarusenge zo hagati, tugasangamo n'iki? Ni inyenkanka cyangwa se inyankanka. Inyarusenge, turabera inyarusenge z'imbere. Iyo zivugwa rero, isonga y'ururimi ikora ku gice cy'imbere cy'urusenge rw'akanwa. Inyarusenge z'imbere ni izi ngizi, inyuma buhoro y'ishinya y'amenyo yo haruguru. Yego, bitandukanye inkanka n'inyarusenge. Mu rusenge ni hano hejuru mo imbere, ako mu nkanka ni hariya hirya iyi, mu gihe mu rusenge ari ahangaha. Vuga ya, urahita ubyumva. Uravuga, reka uvuge nya, uvuge na shya, nya na shya. Uko uri kuzivugwa, ururimi rurasa nkaho rujya mu rusenge hejuru, ariko rwegereye epfo, rusa nk'urusubira inyuma buhoro. Kera ku nyarusenge zo hagati, iyo zivugwa rero, ururimi ruriheta rukegera igice cyo hagati y'urusenge rw'akanwa, maze ingombajwi zikaba ariho zisohokera. Uvuga ngo hejuru y'umugongo w'iki? W'ururimi, dusangamo sha, tuzangamo na ja. Sha aho bimeze, sha, umugongo urasa nk'uyihita ukuntu, noneho na ja nuyivuga nubwo ruri bugenda ko ururimi rwasubiye inyuma. Inyankanka rero, iyo zivuga, ururimi ruriheta maze igice cyarwo cy'inyuma kigakora ku gice cy'inyuma y'urusenge rw'akanwa. Cyangwa se inkanka. Urusenge rw'akanwa k'inyuma nicyo cyitwa inkanka. Urusenge rw'akanwa k'inyuma nicyo cyitwa inkanka. Akaba ari ka ndetse na ga, nk'ako ari mu nkanka hirya ajya kumera nk'inkanka, ni inkanka n'ubundi. Icya nyuma rero twari turi tujya kureba inyamaraka. Inyamaraka rero ivugwa, inyamaraka iyo ivugwa ivugirwa mu maraka, ntivugirwa mu kanwa, ahubwo isohokera mu mvumba z'amajwi rwagati, akaba ari ha, ha, ha. Rero twarekera ahangaha. Nabibutsa wenda, reka ariko twarekera ahangaha gusa. Ntabwo nagenda ntababwiye yuko wenda hari abantu bakunda kwibaza ku nyerera. Ese ubundi nyerera kuki zitwa inyerera? Ubundi inyerera ni zingahe? Ubundi inyerera ni amajwi usanga imivugirwe yayo, uko tuzivuga, imivugirwe yayo iri hagati y'inyajwi z'imfunge ndetse n'ingombajwi z'inkubyi. Niyo mpamvu zitwa inyerera. Inyajwi z'imfunge ndetse n'ingombajwi z'iki? Z'inkubyi. Niyo mpamvu tuzita ngo ni iki? Ngo ni inyerera. Usangamo inyerera ni zingahe? Ni ebyiri. Hakaba haza inyerera ya ya, kuki yitwa inyerera ya ya, indi ikitwa inyerera ya wa. Inyerera ya ya rero yo ivugirwa imbere, ni inyerera y'imbere y'inyarusenge yo, kubera ivugirwa imbere, mu gihe wayo ivugirwa inyuma, akaba inyerera y'inyuma y'iki? Y'inyankanga. Ndizera aha ngaha kunyerera birasobanutse. Rero reka turekere kuri iri somo, mureze gukora videwo ndende cyangwa se gukora nk'isomo rirerire. Umwiga ashobora kurambirwa, cyangwa se impugukirwa ishobora kurambirwa ko ishaka guhugurwa impugurwa. Reka ndekere, tuzaza twirebera irindi somo rikurikiye. Ndabakunda cyane rero, ciao ciao. Mbibutsa gukora subscribe, like and share, bibaye na byiza na comment, nta kibazo.